None bitafana. Sha biraba birasekeje pe. Nakane nabuze n'isazi hita none. Sha uyu munsi wagira ngo abamotari n'abashoferi wagira ngo babaroze kutanyura hano. Kereka batuye twayadufata n'inyoni. Inyoni zo ndazibona. Sha kuba bamenye ko uyu munsi twe twakoze. Yaga natwe turayaga naye nda umaze kugandurira wagira ngo byeri zabo. Ajyana amabyeri gusa yinywera. Reka bange kuza n'ubundi yo tubakura. Turamukura. Nizabite mota. Ni sawa fandi. Makuru y'iminsi. Amakuru ni meza rwose. Ibyaha bingahe? Natiriwe ndikwibutsa. Ibyaha? Byibwira ubyibutse tiriwe niba ndikwibutsa. Nta muntu wishinze ibyaha fandi. Amapine arashaje. N'amapine asa. Yabaye itasi. Ibyo reka tubitinge. Kasike ebyiri. Ibyaha bigera muri ibi. Inka araduha n'ay'abataje. Nakubwiraga ariko amasenene yaguye. Uwo musiza navuye kuri moto. Kuri moto nawe. Ugiye ku ruhande sha. Uziranenge itaye we. Nta kasike mwese n'ibyangombwa asa nabifite. Afande rwose nanicomotse mu rugo gatoya. Ubu ntabyo afite. Ntabwo cyo wemera gutwarwa n'umuntu udafite ibyangombwa. Ngese birandeba ntwara moto ko ndi umugenzi utega. Banakinguye. Ya moto nawe. Afande rero. Gaparike hano, gaparike hano. Uva kuri moto. Hano gutya. Gaparike neza uzo. Abona nirukansi turabaye. Oya, kireka ashaka ko mumena gaparike aho aho. Cyama kabitensi menya kajya makabitensi kabuga gaparitse. Gaparike aho rwose. Menya gutya. Yaba. Wewe babaze. Umuntu nta byangombwa afite icyambere. Namubonye. Ahetse umukobwa na kasike nta byangombwa afite. Izera kujyanye mu rugo. Yaramperekeje ntashye. Reba nagasuzuguro. Niko. Ni afande na nagasuzuguro kaba karara. Wari umujyanye mu gaka. Yamuherekeje hano hepfo mu gasaka. Rero ni matara kuri polisi. Ariko mushyiremo imiyaga afande. Irajyayo. Uyu mukobwa ngiye kumutwara mugeze aho yaragiye. Uyu muntu moto tuyijyanye kuri polisi. Uyu musigaranye ndaje. Wicaze cara. Mukurikiranira hafi. Oya ntago yancika. Ndaje. Wese ndaje njyane uyu mukobwa. Cyane ngashaka. Aha. Tujyane cyane. Mutwara neza. Namutwara neza rwose. Moto kandi yagezeho ndabizi wowe umaze iminsi ibiri. Wenda kurasa ndakumena umutwe wa gisambo. Gutwara abakobwa nta byangombwa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mbega umukobwa mwiza we yewe we afite amataye afite amaboko. Yeah! Uzanywe n'iki hano? Ninje kureba aho utaha. Aho naho? Guhakoresha iki? Ninje kureba aho utaha kugira ngo nzagusure. Wani wancira. Kuki se utafashe nimero zanjye ngo uzampamagare? Nibagiye kuzikanga. Aha umuntu kukuye hariya ahantu ntabwo wanshimira. Hankuye se ubundi wabonaga hariya ubundi sinari nahageze ariwe wahangejeje. Reba, reba. N'aha nageze ntabwo ariwe wahangejeje. Koko? Cyane rwose. Ubundi nkakumira ibinuza bikurimo nkabigabanya. Wowe se uri Imana? Urabona iki ari ikijumba? Iki ni ikijumba. Ntugakinishe fanda ariko. Wowe ukinisha fanda uri mwana. None se tugere vuba iminota 2. Iminota 2 ni 35,000. Kitabuze ni amafaranga. Urutoki kitabuze ni iki? Ni amakoma. Ni kane. Sister. Hari utuntu nje gufata mu rugo, inkweto za siporo ngiye kujya kwikinira, wamfungurira nkadufata. Uretse gato wa. Yesu ashaka cyane. Ndi kwihuta ngirira vuba. Sawa kandi. Amagado. Salama afande. None se. Ngiye gufata udukweto njye muri siporo. Harakana nibagiwe kuremba uretse nze gato ndaje. Ntukarwaye n'abantu bakuru. Kongere sha. Kongere undi katarasohoka. Polisi baragwira. Si yagiye he? Moto yayitaye mu nzira yigendeye. Wamfashije koko afande? Ufashe iki? Hano hari mushiki wanjye nsanze hari icyafande kiri kumusambanya cyasize moto aha ngaha ngo cyaje. Tugere umunyereka. Afande kiramufashe kiramutambanya mushiki wanjye. Cyabikoze so? Afande uze. Aya. Urabeshya. Arabikoze afande arabikoze. Barimo abwira basohoke. Sister. Sohoka bari hano. Muvayo. Muvayo ariko. Barekeraho. Petit frère wawe nawe rero. Umva. Amaboko hejuru wajya reba. Wajya reba. Afanda cyangwa yawe. Nziza busa.